Bacabiranya rimwe, kabiri, kangahe? Mabuja, uranyirukanye. Iyi ni Se? Kangahe? Gatatu. Gatatu. Sohora uriya mugore. Chabiranya, aho bita ku mugore ucana urugo. Umugore ucana urugo. Umugore ucana urugo ntabwo Nyumvire nawe, nyumvire nawe. We ni umugore. Umushyitsi. Nk'umugore ucana urugo, abantu baba mabuja. Ndabizi niko se mugabo, niba ari umugabo, niba ari umusaza, niba ari inde, uwo musozi ni uwo mugahe? Umusozi ni uwo yo mu Burera. Burera. Umva neza. Ntabwo nabyumva. Musohoke hanze. Mabuja, mugiye gutandukana. Hanze. Oya, None umva nkubwire, ndabona bya bintu biri Musohoke hanze. Mabuja, ni wowe biteye. Ravuresi, musohoke hanze. Reka reka, ni Nta n'umwe, nivugiraga nta mugore, nivugiraga nta rwose. mugore. Bose mabuja yivugira. Amoko. Mbabarira. Nta mugore, nta mugore uvanga amoko. Yewega, yewega, nandimo nanjye nkoropa hano. Ndebera Kiroso, nari ndimo mushaka. Uri gushaka Kiroso? Gushaka. Ariko buriya porome buriya Ntabwo yitwa Pumezi. Harya bavuga gute? Kampala buri mezi. Kampala buri mezi. Ah, ariko ufite izina ry'igitangaza. Rwose. Ariko buriya nararebye mbona hari iwawe ukuntu uri kuhakora, mbona nanjye buriya nshobora kuzubaka inzu imeze kuriya. Birashoboka rwose. Inzu ya etaje. Ariko si ubu porome niba ari Kampala buri porome mezi niko nitwa. Kampala. Kampala buri mezi. Kampala buri mezi. Ariko ufite n'izina ry'igitangaza. Buriya nzu nanjye nzayubaka bigenze gute? Rwose. Amafaranga se nzayakura mu mafaranga 15,000 bamemba ubu nzayaguramo inzu? Uzayagwiza ugende uyarundarunda, azaba menshi, wubaka inzu. Yego. Ubona yarundarunda nagakuramo inzu. Wabaza Kiroso. Ntumbwire ko Kiroso nawe boss yakoraga akazi ko mu rugo. Rwose yagakoraga akazi nkako rwose, ahembwe 15 nk'uko abandi bose bayahembwa. Ngenda numva bitangaje ko umuntu yakora akazi ko mu rugo akubaka inzu, nawe akaba boss. Birashoboka rwose, birashoboka, birashoboka. Yega yega, ariko buriya rwose mbona ugira umutima mwiza. Buriya Imana itaguhaye iriya nzu wabona ahombye. Mbona ugira umutima mwiza rwose, ngo ni ngo Kampala promesse. None ko nashakaga Kiroso. Uri gushaka boss? Boss, ndi gushaka boss. Yewega yewega, promesse. Ntabwo ndi poromesi. Harya ngo ninde? Kampala buri mezi. Kampala buri mezi. Yewe, ufite izina buriya ritangaje. Ahubwo ndebera Kiroso, nari ngukeneye. Kibazo kandi mukurebe. Hano habaye sisi ko mbona. Muraho, muraho. Ngo Madamu. ni promesse ngo waje kudusura. Amakuru yanyu meza? Komera cyane. Muraho, muraho. Muri aho ni amahoro? Ni amahoro. Kabera yise ninde, yaturutse hehe? Biturutse iyo aho bita ku mugore ucana urugo. Umugore ucana urugo. Umugore ucana urugo. Mabuja, ibi ni ibiki? Hanyuma kabera uje nawe umuntu uje muri uru rugo. Nawe umugore, nawe ucana, mabuja ni umugore. Umugore ucana urugo ntabwo Nyumvire nawe, nyumvire nawe. We ni umugore. Umushyitsi. Nk'umugore ucana urugo, abantu baba mabuja. Ndabizi niko se mugabo, niba ari umugabo, niba ari umusaza, niba ari inde, uwo musozi ni uwo mugahe? Umusozi ni uwo yo mu Burera. Burera. Uri umunyaburera. Rwose. Ndebera Kiroso. Ni umunyaburera, umunyaburera. Chéri, chouchou, chouchou. Karame. Ngwino hano, ngwino hano, ngwino hano, ngwino hano, ngwino nyumvire umushyitsi dufite hano. Musaza. Muraho Kiroso. Urakomeye? Meze neza? Turaho rwose. Aha mwari muri aho? Turaho. Arya i Burera. Naturutse iyo. Mwumva? Ha, Chéri, umushyitsi uri aha ngaha araje aritora ati: "Garuka ku musozi w'umugore ugira gute, ucana urugo." Umugore ucanye urugo. Umva, ndumiwe. Ah, yego. Azacabiranya uyu nguyu ahari ngo twabonye umushyitsi ariko ni akasamutwe. Nyanande. Ase ibyo bintu ni ibiki? Ahubwo rero nako ngo ni umugore ucana urugo. Ku mugore ucana urugo. Azacabiranya uyu nguyu ahari ashobora kubivuga kundusha. Cyane. Nuko Yaravuze njya ngo n'abagira Ngo amajyana menshi. ngo aturuka ngo ku musozi ngo w'umugore ucana urugo. Niba rero urugo ni umugore acana urugo, birangira. Kandi mwose mwamusuzuguye. Nose bose ibyo bintu by'umugore ucana urugo abaho? Chéri, wamuciye amazi. Ntawamusuzuguye, gusa nyine ari kuvuga ibintu bisekeje pe. Nyine uyu musaza. Ubwo noneho ngo Rwose. yitwa ari gusa nari nsanzwe muzi, ariko ntabwo nari nzi ko uwo musozi ubaho ariho atuye. Yego. Mbese porome wimutse ryari? Hashize iminsi nimutse, ariko niho nsigaye ntuye ku mugore ucana urugo. Yo. Umusaza arakomeye, umusaza arakomeye chéri, utamubona gutya. Hano harahe, aha harahe hano. Ntibibaho. Cyane. Hano niwe kino kibanza, ni nawe twari twicaranye hariya hafi ya Remera hariya, ariko ngiye inama y'umushinga ukuntu nabona amafaranga. Iyi nzu mbega nkaho ariyo nyikesha. Uyu musaza arakomeye. Rekeraho. Arakomeye. Rekeraho. Ngo ni umunyaburera. Kuba rero waba ubimukesha ntabwo bivuze ko yaza ngo mu rugo rw'umuntu uko yiboneye. Reba, yaturutse ku marembo araza, yakabaye ikibazo afite akivugira aho yari ari mbere yo kugera hano, kubera ko abantu bo kuri uriya musozi Nzi Ntabwo chéri. mbiyumva. Ni ikibazo niwe Ntabwo mbiyumvamo, ntabwo Yikinguriye se? ubyumva. Yikinguriye, ninde wamuhaye karibu? Dore umukozi wawe wigeze hano nyirandabizi. None se kuba namukinguriye akaza ni ikibazo? Ndakubwiye ngo iki wundi? Nese basi. Ndakubwiye ko umuntu uzajya ukomanga hano wese uzajya ubanza uza ukagira ute? Akambaza. Bwa porome gare ibintu nkorera. Ndakubwiye ngo iki? Reba aha hantu kuva mu gitondo. Nese ma Ubu tugeze sangahe? Bosi si bari gusuhuzanya baziranye. Njyewe Urumva nzanye atari n'uyu ingaruka. mugabo. Oya ma bosi na poromesi. Ariko ibyo ntibivuze ngo umuntu wese ukomanza ugize ute? Ngo akingure. Akingure, uri kumva? Abagomba Porome, kumpamagara tugende. naba mpari, Stop. naba ntahari. Kamusore bosi, reka musore nyine. Ari umujura winjiye yaba yagize ate? Yaba yamaze gutwara Yaba yamaze ibyo. kwangiza ibintu, uri None, kumva? bivuze ngo niyo tudahari hari abandi bantu ajya azana. Chéri, ukwezi kwaburaga iminsi 2, ahantu ku izi saha atarakoroka, kandi dushaka umuntu akoropa umushahara we turamwishyura. Oya bosi rwose. Icyo kirumvikanye, icyo kirumvikanye. Nese ma Urasuzuka, reba, urebe icyo kigofero wambaye, iki kintu muri icyo bosi. Iki kintu kimeze Ntajya gute? Iki kigofero cyageze. Dore uko kimeze, ntajya. Nta sabune irimo hano. Ah, isabune ziba zihari. Nta sabune baguha? Numbaza niba ziha bagenzi. Bwa porome rero ibintu nkorera. Narakubwiye ngo Nta ikibanza. Umusaza nawe icyo kugira kibazo. hano. Ejo bundi haje abajura hano batwara televiziyo ahera muri salon, kandi abakomangiye akinjira. Oya, umuntu ukomanze jya umuhamagara kuri telefone cyangwa uzugire ute, ubwire nyakubahwa, uri kumva? Kuri pano vuba. Eh, dore Karibu ko kaba umusaza. kigira di kahora kigize akantu k'akagoti. Mwe karibu. Mana. Bitazongera ibi. Abakozi Iri kosa baragwira ritazasubira. cyakora. Bitazasubira. Ni karibu. Abakozi baragwira. Ni karibu. Arenganiyemo. Ubwo umenye ko umushahara ni uku kwezi kwawe urangiye. Porome, nurebe ibintu nkoreye. Ihangane, ihangane, mfite ba bosi banyu ni uko. Nawe uri kuzayibirije mu bw'ubwambo umusore w'amaguru. Oya, mureka se, mureka. Umva, enda ava hano nkubwire, enda ava hano nkubaze, uriya mugabo uramuzi? Iyi uriya ni umunyaburera. Munyaburera gute muhura n'umunyaburera? Hmm? Urumva twahuye kera turusha kugura hano hantu, turahagura, turahubaka. Ibyo byo kwagura ntabwo bindeba. Kubera Icyo iki se, nkubwiye chéri wanjye? cyo ni uko uriya mugabo urimo hari ntabwo mushaka. Chéri, Abanyaburera inzoka yanjye Chéri, reka pardon nkubwire. yabavuyeho. Uretse gato. Oya. Chéri, banza unyumve, utari ushaka kunyumva. Ntumvise, ngaho mbwira. Uriya mugabo turamutse tumubuze, menya ko imitungo yose Ha, yahava. niyo mana, uriya ni imana. Doke ntabwo ari imana, ariko niwe Uriya dushingiyeho, si niyo mitungo yacu imana, ishingiyeho. si imana y'ubuzima bwawe. Oya, niyo mitungo yacu ishingiyeho, chéri. Oya, umva ukuntu mbyanzuye. Uriya mugabo ugiye kumusohora hariya agende, kuko ntabwo nkeneye abanyaburera muri uru rugo. Chéri, ntabwo nabikora. Kubera iki? We cabiranya! Chéri! Cabiranya! Enda hano, enda hano. Chéri, banza Enda hano. wumve, chéri, banza wumve. Ngwino, ngwino, ngwino. Ivangura Vai, vai. ivangura ntabwo ari ryiza, uri kumva chéri? Ivangura ntabwo ari ryiza, ntabwo ari Nta ryiza. kintu wambwira, ariko uri Uzi kumbwira. ko ibi byose ariho havuye. Oui, mabuja. Umva cabiranya, rimwe, kabiri, kangahe? Mabuja, uranyirukanye. Iyi ni Se? kangahe? Gatatu. Gatatu, sohora uriya munyaburera. Cabiranya! Oui. Wibeshye, ari we na nyakubahwa, ari jye nawe na Cabiranya. Ariko se ubundi umvira. Cabiranya, stop. Ndende. Cabiranya, ari jyewe na nyakubahwa bahande. None se ubundi abigenzana? Umva nyine Chéri, nkubwire. Iryo ni ivangura, iryo vangura rireke, rireke chéri. Cabiranya! Oui. Mabuja, Iryo bosi vangura. aranyirukanye. Chéri. Ko ndi kwibaza ibintu ndi kuvuga si Yabeshye, uri kunyumva? Ntakumva. Uri kunyumva nk'umugabo wawe? Cabiranya! Ah! Chérie, stop. Abahungu Umva baragwira. nkubwire. Uriya mugabo tumubariye ibyo mwahuye nabyo simbizi, ariko uriya mugabo niwe ushingiyeho imitungo, kandi turetse n'ibyo ngibyo, iyo ni ivanguramoko. Turi Abanyarwanda, turi ab'Imana, twaremwe n'Imana. Wagahungu uri bunyumve cyangwa ntabwo unyumva? Cabiranya, stop, nturenga aho ngaho. Chérie, rwose pe, nagusabye, ndakeka wabyumvise. Uriya mugabo ntabwo mushaka hano. Bimfashemo kandi. Loveness. Bimfashemo. Loveness, uri kunyumva? Ndakumva, ariko bimfashemo. Aka kanya tugiye gukora divorce, sishobora Njye nawe? gutunga umugore Kubera uriya mugabo? wivangura. Ikindi, we n'uyu mukozi wamushyigikiranyijwe, mwese musohoke hanze. Oya, boss, Musohoke hanze. Yeah. Musohoke hanze. Ntabwo ibyo bibaho. Boss, Ntabwo ibyo bibaho. ntunyirukane. Musohoke hanze. Ubwo ngubwo ufashe icyemezo kuri uriya mugabo. Loveness, uri kunyumva neza? Oya. Uri kunyumva neza? Ntabwo nabyumva. Musohoke hanze. Mabuja, mugiye gutandukana. Sohoka hanze. Oya, Noneho boss. umva nkubwire, ndabona bya bintu biri Musohoke serious. hanze. Biri serious. Mabuja, ni wowe biteye. Loveness, musohoke hanze. Reka reka, Nta n'umwe, nivugiraga nta mugore, nivugiraga nta rwose. mugore Boss, mabuja yivugira. w'ivangura-moko. Mbabarira. Nta mugore, nta mugore w'ivanguramoko, nta mugore w'ivanguramoko ushaka. Agiye, sohoka ugende vuba, sohoka ugende.